Miss Rwanda ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri iryavuzwe riratashye shuti Muheto divine niwe wegukanye ikamba rya nyampinga w'u Rwanda mwaka ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri kuva mu karere ka Rubavu yinjira mu irushanwa rya Miss Rwanda ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri abamubonye bakavuga bati mu muhibye kare yigendere Miss Rwanda n'uyu wari umwe mu bagize akanama nkemurampaka Miss Jolly Umutesi akimubona yaravuze ati uri mwiza rwose abantu bati Jolly warengerera umwe mu bagize akanama nkemurampaka ntabwo ari buvuge ko ari mwiza kubera ko nabandi nabo ni beza abandi bati Jolly urarengana wavuze ukuri uyu mukobwa ni mwiza mu buryo budasubirwaho ni mu muhikamba rwose yigendere hari n'uwanditse kuri social media ati mwo kudutesha umwanya Muheto divine ni mu muhikamba ryigendere uyu mukobwa ni mwiza cyane rwose kuri uyu wa gatandatu tariki ya 19 ukwezi kwa gatatu 2022 cyari igikorwa cyo gutoranya nyampinga w'u Rwanda 2022 gikomeye cyane cyaje kuba nyuma y'urugendo rukomeye rwo gushakisha abahagararira intara n'umujyi wa Kigali urugendo rwatangiye ku itariki ya 29 ukwezi kwa mbere 2022 amajonjoro yo gushaka abahagararira intara n'umujyi wa Kigali yarangiye hatoranyijwe abakobwa 70 mu gihe ku itariki 26 ukwezi kwa kabiri 2022 aribwo hatoranyijwe abakobwa 20 bahise berekeza mu mwiherero cyangwa se boot camp gusa umwe muri bo Kusilinda yaje gutangaza ko yikuye mu irushanwa ku mpamvu ze bwite naho kuri uyu wa gatandatu nyine ku itariki 19 ukwezi kwa gatatu 2022 nibwo shuti Muheto divine yambikwaga ikamba rya nyampinga w'u Rwanda mu gihe igisonga cya mbere yabaye Keza Maulitia naho icya kabiri abakayumba Darina ibirori byo gutora no gutangaza nyampinga w'u Rwanda byari biri kubera mu Ntare Conference Arena aho byatangiye ku mugoroba wo kuri wa gatandatu bisozwa mu rukerera rwo ku cyumweru inshuti Muheto divine yambikwa ikamba asimbura Ingabire Grace wari ufite iry'umwaka ushize 2021 uyu mukobwa inshuti Muheto divine aracyari muto cyane kubera ko afite imyaka 18 akaba yaritabiriye Miss Rwanda yarinjiye ku itike y'intara y'uburengerazuba aho yanyuze mu ijonjora ryabereye mu karere ka Rubavu nk'uko twabivuzeho icyo gihe hari ku itariki ya 30 kwezi kwa mbere uyu mwaka 2022 agikandagira mu irushanwa ubwiza bwe bwaratangariwe kugeza naho Miss Mutesi Jolly wari umwe mu bagize akanama nkemurampaka yeruye akamubwira ko ari mwiza umushinga w'uyu mukobwa ugamije gushishikariza urubyiruko kwiga kwizigama kuva mu buto aho yawise igicari Youth Program ateganya kushyira mu bikorwa binyuze mu bukangurambaga azakora mu bigo by'amashuri akazanifashisha ibinyamakuru ndetse n'imbuga nkoranyambaga Muheto atoranyijwe nk'uhiga abandi 19 mu buranga ubwenge n'umuco akaba yabaye nyampinga wa 12 watoye mu mateka y'irushanwa ku butaka bw'u Rwanda irushanwa ry'ubwiza mu Rwanda ryatangiye mu mwaka 1993 icyo gihe nyampinga yabaye Miss Wera Dalila byambitswe bahati Grace mu mwaka 2009 mu mwaka 2012 rihabwa Kayibanda Mutesi Aurore mu mwaka 2014 ryambikwa Kiwacu Colombe Kundwa Doriana rihabwa mu mwaka 2015 Mutesi Jolly atorwa mu mwaka 2016 ikamba ry'ibihumbi 2017 ryegukanywe na Iradukunda Elsa irya 2018 ryahawe Iradukunda Liliane 2019 amahirwe ya Sekeni Mwiza Megan aza gukurirwa mu gatana n'Ishimwe Naomi mu mwaka 2020 mu gihe ikamba ry'ibihumbi 2021 ryari rifitwe na Miss Ingabire Grace umunsi wa nyuma Miss Rwanda 2022 uko igikorwa cyagenze nuko asaga ku isaha y'isaa 12 gutyo n'iminota 15 hategurwaga bwa nyuma meza yicazwaho abanyacyubahiro batandukanye mu gihe abo ku buhanga bw'ibyuma nabo bari bari gukora hasi no hejuru bagenzura niba amajwi aza gusohoka neza abakobwa 19 bari bahataniye ikamba rya Miss Rwanda 2022 mbere yo guhaguruka bagana habereye ibirori byo guhitamo nyampinga w'u Rwanda babanjije nyine gusenga biyambaza Imana mu isengesho cyane ko no gusenga ari umuco nyarwanda ariko basenga Uwiteka mbere yo gutangira urugendo bavuga bati mana bari njyewe wegukanira ikamba urebye ku maso urabona ko bari baciye bugufi
umwe agenda avuga ati mana mana abari njyewe amahirwe aza gusekera ni rushanwa ryitabiriwe n'abantu mu ngeri zitandukanye buri wese aje gushyigikira uwe abinjiraga mu ntare arena bagombaga kuba barikingije icyorezo cya COVID-19 cyangwa se coronavirus bakabanza kugucekinga bityo ukaza kwinjira ugakurikirana ibirori ni rushanwa ryitabiriwe n'abafana nyuma y'icyorezo cya COVID-19 gisa n'ikimaze gucogora ibitandukanye n'irushanwa ry'ibihumbi 2021 aho Miss Ingabire Grace yagiye gukanaga ryakurikiwe kuri televiziyo kubera icyorezo nyine cya COVID-19 kuri inshuro byabaye nko mu mwaka 2020 kuganisha imwe Naomi nabwo abafana bari bagarutse bareba uburyo gutora nyampinga w'u Rwanda 2022 ibiza kugenda irushanwa ryitabiriwe n'abafana hafi saa moya ku isaha y'isaa 12:58 imodoka ya Volcano Express itwaye abakobwa 19 bahataniye ikamba rya nyampinga w'u Rwanda 2022 yageze Rusororo ku ntare Arena mu rugendo ruva Nyamata mu karere ka Bugesera rugana mu mujyi wa Kigali Gasabo iyi modoka yaherekejwe na polisi y'igihugu iharanira ku mutekano w'abanyarwanda bose muri rusange ugenda neza ntuhungabane hagataho urubyiniro rw'intare Arena rwari rutaswe bibereye ijisho cyane indabo zitandukanye mbere y'uko abakobwa nyine bari buze guhatana ni nakabantu bakomezaga gutegereza uza kwegukana Miss Rwanda 2022 imitima igenda idihadije Ira nawe yasusurutsaga abantu mu muziki umeze neza cyane ku isaha y'isaa moya n'igice abafana bari barangije kwinjira mu ntare Arena ariko buri wese afite uwe waje umushyigikiye ashaka kumenya ko umukobwa ashyigikiye biza kugenda ku isaha y'isaa 2 irengaho iminota mikeya nk'icumi abanyamakuru ba RBA Martina Bera ndetse na Sam Kalisa bagiye kuyobora igikorwa cyo gutanga ikamba rya nyampinga w'u Rwanda bari bageze ku rubyiniro nyine batangira gutanga ikaze ku bitabiriye irushanwa nabo nyine bari bambaye neza cyane babukereye akanama nkemurampaka kuri uno mugoroba kari kagizwe n'abantu batandatu barimo Miss Mutesi Jolly umunyamakuru wifitemo uburambe Munyaneza James akaba akorera igitangazamakuru cya The New Times Elizabeth Mbuto Fidel ukorera RBA nk'umunyamakuru usobanura abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga Malik Shafi niwe mwiza Anne Marie ukorera Kigali Today cyangwa Security Radio ndetse na Matthew Mensa ku isaha y'isaa 2:25 gutyo nyuma y'umuziki wari wiganjemo agakondo abakobwa batangiye kwiyerekana imbere y'abagize akanama nkemurampaka hagaseruka abakobwa babiri bakiyerekana imbere y'abari mu cyumba cy'intare Arena buri wese muri bo akivuga mu ijambo rito hanyuma bagahita basubira mu rwambariro naho ku isaha y'isaa 2:42 abakobwa bose uko ari 19 bari bamaze kunyura imbere y'akanama nkemurampaka aho bakiranye ubwuzu bwinshi n'abari mu ntare Arena ariko byageze ku Imana Jeannette ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga biba akarusho kuko yeretswe urukundo rw'ikirenga bigaragarira mu mashyi y'urufaya n'akamo kari kenshi cyane cyane mu bahanzi babashe gususurutsa abitabiriye ibirori harimo Nel Ngabo ndetse na Bruce Melody mu bandi bari bitabiriye harimo Miss Rwanda 2021 Ingabire Grace hari kumwe na Miss Nishimwe Naomi Nyampinga w'u Rwanda 2020 bakaba bari bafite akanyamuneza kadasanzwe bakomeje kugenda biyerekana abakobwa bagenda harebwa umwe ahagana ku isaha y'isaa 6 abagize akanama nkemurampaka bari basoje akazi gakomeye cyane basubiye mu byicaro byabo nyuma yo kwiherera no guteranya amanota harebwa uko abakobwa bitwaye mbere yo gutangaza uwegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda ku isaha y'isaa 6:05 abakobwa batatu bageze mu cyiciro cya nyuma cy'abanyimpano nibo batangiye kwerekana icyo bashoboye imbere y'imbaga yari iteraniye mu ntare Arena harimo abakoze mu majwi bararirimba abandi bakirigita imirye y'inanga harimo abashoboye gutera amakofe n'imigeri abo bose berekanye impano zabo uko rero abakobwa bagiye batorwa nuko umukobwa wabaye Nyampinga wagaragaje umushinga ufite udushya Miss Innovation yatoye nka Uwimana Jeannette ufite nimero 38 Nyampinga w'umuco Miss Heritage abaruzinda na Kelia nimero 47 naho Nyampinga akunzwe na benshi Miss Popularity abanshuti Muheto Divine nimero 44 Nyampinga w'umunyempano Miss Talent abasaru Amanda nimero
48 naho nyampinga uberwa n'amafoto Miss Photogenic Abandahiro Mugabekazi Queen 42 umukobwa bayo wa mbere muri sporo Abuimana Marlene 69 naho umukobwa bayo wa mbere mu kumenyekanisha ubuzima bw'imyororokere Abahari Ruth 3 naho Miss Rwanda nyine nkuko byabaye aba Shuti Muheto Divine igisonga cy'ambere kiba Keza Mauletia nimero 27 naho igisonga cy'akabiri kiba Kayumba Darwina nimero 25 Shuti Muheto Divine kimara gutorwa yakiri mu muryango mugari w'abanyampinga b'u Rwanda bari bungutse umwana mushya imba mutima zamufashe ararira tumwe mutundi dushya rero twaranze Miss Rwanda nuko binyujije ku mbuga nkoranyambaga ziwe Miss Jolly Mutesi warumwe magize akanama nkemurampaka yahishiye kwitabira ibirori byo gutanga ikamba rya Miss Rwanda 2022 yambaye inkweto zifite agaciro ka saga miliyoni 4 z'amafaranga y'u Rwanda izi nkweto zo mu bwoko bwa Tom Ford uri mu bugezweho kandi bwihagazeho ku isoko Jolly Mutesi yatangaje ko yaziguze yifashishije ikoranabuhanga urebye agaciro k'izi nkweto ku mbuga zigurishirizwa gusanga zigurishwa byibura amadolari y'Abanyamerika 3,950,000 arengaho gato miliyoni 4 z'amafaranga y'u Rwanda bityo nyine abantu benshi bagiye batangara bavuga bati ntibyoroshye uno mukobwa yihagazeho iyi ni app Rwanda Radio TV we kanda subscribe ujye uwa mbere ubona makuru tugutegurira kuko Miss Rwanda 2022 yagenze ciao.